ザボリン社。Dushimiye Imana iduhaye ibihe byiza muri iri teraniro ryiza. Muri iki giterane mumazemo iminsi, Imana tuyikomera amashyi. Dusome ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza bwa Yesu ku bwanditswe na Yohana. Turasoma igice cya cyenda. Ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana igice cya cyenda. Turasoma umurongo wa kane tugeze ku murongo wa karindwi. Dusome mu izina rya Yesu. Nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Nkiri mu isi ndi umucyo w'isi. Amaze kuvuga atyo, acira amacandwe hasi, ayatobesha kondo akamusiga ku maso, aramubwira ati genda yuhagire mu kidendezi cy'Isilowamu, hasobanurwa ngo yaratumwe. Nuko aragenda ariyuhagira agaruka ahumutse, tuvuge amen. Iri jambo ni ryo tugiye kuganira. Ni ijambo rikomeye cyane. Ndashaka ngo muri uyu mwanya tuganire ku ntego ivuga ngo agaciro k'igihe cyawe. Igihe cyawe gifite agaciro. Turaza kurebera hamwe uko wakwitwara neza mu gihe cyawe. Iri jambo nsomye ririmo amagambo icyenda akomeye cyane. Muzakomeza kugenda mucukumbura mugahishurirwa, kuko mu byanditswe byera duhishurirwa buri munsi, duhishurirwa buri mwanya, duhishurirwa buri saha, duhishurirwa buri munota. Ijambo rya mbere ririmo nuko harimo ijambo rivuga ngo birankwiriye. Cya mbere ni uko Yesu yashakaga gukora. Icya kabiri kirimo hariya, Yesu yarazi uwamutumye. Niko kuvuga ati nkwiriye gukora imirimo yande. Yarazi mission, yarazi uwamutumye. Icya gatatu kirimo, yarazi igihe cyo gukora. Niko kuvuga ati hakiri ku manywa. Icya kane kirimo, yarazi ko hazaza igihe cyo kuba atari gukora. Iminsi ye yo ku isi izaba yarangiye. Niko kuvuga ngo bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha. Icya gatanu kirimo, yarazi aho agomba gukorera. Niko kuvuga ngo nyiri mu isi ndi iki? Misiyo ye yari ku isi, yarazi aho umurimo we agomba kuwukorera. Icya gatandatu, yarazi icyo agomba gukora. Aravuga ngo nyiri mu isi ndi umucyo w'isi. Yesu misiyo ye kwari ukuba umucyo. Icya karindwi, yarazi ibyo agomba gukoresha. Atoba kondo, yarazi ibyo agomba gukoresha. Cya munani, yarazi aho ikibazo kiri. Ntabwo Yesu yasize ku matwi, yasize akondo hehe? Yarazi aho ikibazo kiri, ntabwo yahushije. Icya cyenda, yarafite ubutware. Aramubwira ngo genda wiyuhagire. Haleluya. Yarafite iki? Ubutware. Aya magambo yose mvuze uko ari icyenda,
niyo ari muri iyi mirongo mwateruye kwiga muri iki giterane. Uyu mwanya niho ngomba kugenda ngaruka. Jyewe ndababwira ibintu bitanu. Tugiye kwiga ariko mu bintu bikurikiranye neza cyane. N'abantu mbabwira barabarika ku buryo ushobora kugira iyi message nawe abandi wayisangiza. Igice cya mbere cy'inyigisho turaza kurebera hamwe abantu bane bakoresheje igihe cyabo nabi. Nyuma yaho ndababwira umuntu umwe washatse gukora igihe cyamurenze. Icyo ni igice cya kabiri. Igice cya gatatu ndababwira abantu bakoresheje igihe cyabo neza. Ndabona n'abateguriye barindwi ariko biraza guterwa n'iminota ko biza kugenda. Ahandi ndi bubabwire ni ahantu ho gukorera umurimo. Ndabasobanurira ahariho, ubundi mbabwire umwifato. Umwifato, imyifato ibiri gusa twabasha kugira mu murimo turi gukora, ubundi duhite dusoza. Twihute rero, abantu bakoresheje igihe nabi. N'ubu ngubu mbababashije muri Bibiliya, mwahita mugenda mubambwira kubera ko Umwuka Wera ari muri iri teraniro. Namwe nkivuga gutya mwatangiye guhishurirwa kanaka kosije cye nabi, uyu nawe yarabyishe, uyu yararangaye, muzi benshi. Reka mere ku itsinda ryose ry'abantu bakoresheje igihe nabi, itangirira igice cya karindwi umurongo wa mbere. Murandika gusa bagendanye ikaramu. Heruka hano mbabwira ibintu by'ingenzi umukristo azana gusenga. Ntabwo mbisubiramo, ndumva mubizi. Ikaramu nayirimo. Isi ya mbere yose yarananiranye. Igihe cyabo Imana yabahaye cyo gukora kirabacika, kirarangira, kugeza aho Imana ifata icyemezo ko iyi si igiye kuyirangiza, abantu bariho bose bagashira, hakaza umwuzure. Mu itangiriro karindwi umurongo wa mbere mberetse, hagaragara umuntu umwe gusa wari waritwaye neza, witwa Nowa wenyine gusa. Ariko abandi bose nta n'umwe Imana yashimye igihe cyabo bagikoresheje nabi. Undi ngiye kubabwira ibyo birashekeje ni umudamu tutazi izina rye, yitwa Mukaroti. Hazina rye rizwi ariko numva binahagije, ni Mukaroti najyana ibyo. Uyu rero we yaragize umugisha ariko biramunanira. Yarabwiwe yuko hari ahantu yagera akava i Sodomu, ko Sodomu nayo abantu bayo nabo babishe igihe cyabo bagikoresheje nabi, bituma nabwo Imana ifata imyanzuro. Uyu rero we yari yavuyeyo rwose, yahagurutse hagurukanye n'umugabo we, bagiye n'abana babo bakobwa, ariko urugendo ruramunanira. Bibiliya iratubwira ngo mwibuke Mukaroti muri Luka igice cya karindwi umurongo wa 32. Kubera iki kwibuka Mukaroti? Nuko iyo tumwibuse tugaye ibyo yakoze. Ntabwo Mukaroti ari icyitegererezo, ahubwo Mukaroti ni iki? Mukaroti ni iki? Ni akabarori. Nuvuga ngo ni ukwirinda ibyo yakoze. We yaragiye kurangiza urugendo neza, ariko iminota mikeya iramunanira, yumvise Sodoma ihiye, arahindukira. Nta n'ubwo yahindukiye neza, ubundi birenge birareba Sowari. Yabaye nk'uhindukira gutya, agihindukira ahita ahinduka inkingi. Igihe cye cyaramunaniye. Undi rero ni Hezekiya. Muze kwandika igitabo cya kabiri cy'abami igice cya 20 umurongo wawe 12. Muraza gusanga ibintu Hezekiya yakoze
mugihe yara yasabye imana ngo imwongerere igihe cyo kubaho Zekeri yarwaye Bibiliya ivuga ngo yendaga gupfa Imana ituma umuhanuzi witwa Yesaya kugira ngo amubwire ati Ezekiya wakoze neza igihe cyawe gikoresheje neza none ubu nyine turashaka kugutwara mu ijuru urage usezere iby'isi witahire umugabo yumvise iryo jambo aravuze induru Bibiliya yavuze ngo ararira umuntu w'umwami w'umugabo ukize ukomeye wabayeho wariye ararira murebeze cyari marira Bibiliya yavuga ngo arahindukira reba ivure yararwaye iki yararwaye indwara ikomeye cyane muri Yesaya havuga ko ari ikirashi yararwaye igisebe kinini cy'umufunzo kidakira arangije rero Imana imwongerera igihe Cyashatse kubabwira rero ni iriya myaka 15 Imana yamwongereye iriya myaka yikozemo ibintu bibi ubu ugereranye iriya myaka Ezekiya Imana yamwongereye n'igihe nawe Imana yakongereye cyo kubaho maze igihe ufite ugikoreshe neza akora ikintu cyo kumena amabanga y'ubwami bwa Isiraheli abantu bari baturutse Babuloni ntabwo bari baje kureba ubutunzi bwa Isiraheli bari bamuzaniye ibintu bibiri bari bamuzaniye urwandiko umwami wa Babuloni yari yohereje bari bamuzaniye n'amaturo nko kuvuga ko bari baje kumusura we rero ahita afata izo ntumwa asimurikira ibintu byose abereka imbaraga ze abereka intwaro abereka ibintu byinshi nyuma yaho Yesaya hitaza ati ibintu ukoze uteje urubyaro rwawe n'Abisirayeli bose kuzanyagwa bakajya Babuloni urumva iyo myaka Imana yamwongereye yayikoresheje nabi ni nayo myaka yabyayemo umuhungu witwa Manase uwo muhungu witwa Manase akora ibyangwa n'Uwiteka kuko we yategetse afite imyaka 12 kandi urumva Imana yamwongeye imyaka 15 bivuze ko Manase yavutse muri kiriya gihe Imana iduhe gukoresha igihe cyacu neza aho nshoreje ni mu isezerano rishya mbabwira iby'abantu bakoresheje igihe nabi n'uriya mwana w'ikirara uriya mwana yanzi kubi mu rugo rwiza rwarimo ibintu byose abwira satigiyewe murabisanga muri Luka 15 murongo wa 11 mpereza ibyange ngende ndakuze ise rero aramuhereza ko n'uburenganzira bw'umwana umwana nawe aragenda ibintu byose yara isamuhaye abikoresha nabi ajya mu busambanyi ajya mu businzi ibintu birashira arangije inzara iratera abura akazi cyakora abona akazi ko kuragira ingurube nabwo ingurube atagomba kurya ibyizo ngurube zaryaga kuko byasabaga ko nabyo abyifuza ngo nabyo arabibura yakoresheje igihe cye nabi iyo yigumira muri ruriya rugo ntacyo yari kuba Imana igusure muri ibi byanditswe ndashaka kubabwira rero umuntu umwe washatse umunota umwe wo kuba ku isi akawubura igihe cyamucitse ubundi isi ifite ibintu bibiri bihenze cyane ku isi ibintu bihenze cyane ku isi ni icyambere ni igihe icya kabiri ni agakiza nta bindi bintu muzabona bihenze kuruta ibyo ngibyo kandi nabashisha Imana ni kubera iki ibi bintu bihenze wabitangiye ubuntu kubera ko ntago wabona icyo bigura ni ukuvuga ngo igihe ni ubuntu ni mubizi mwese nagakiza nangahe kubera icyo ari ubuntu kubera ikitorero ry'Imana karahenze ntabwo wabona icyo ukagura n'ubuntu rero ariko rano ni karahenze cyane none n'igihe nacyo kirahenze umunota umwe ntabwo wabona ikintu ugura niyo mpamvu Imana ibitangira iki ubuntu iminota rero umaze ku isi imyaka yose umaze ku isi yose ni ubuntu abantu bari aha ngaha Imana tuyishimire igihe yaduhaye tuyikomere mu mashyi kuko ni ubuntu c'est gratuit
n'ubuntu niba umaze imyaka 80, 50 abenshi ndabona muri 33 muhagataho iyo myaka rero n'ubuntu no guhumeka uyu mwuka n'ubuntu nyamutunzi muzasome rero muri Luka 16 Bibiliya igaragaza abantu babiri igaragaza nyamutunzi uyu ikagaragaza na Lazaro ngo wari urwaye ibisebe anifuza tuvungukira tuvuye ku meza yuri ya mukire hanyuma natwo niyatubona nyamutunzi afite ibintu rero bimuranga cyambere cyamurangaga ni imyenda yambaraga bibiri ivuga ngo yambaraga imyenda y'imihengeri ni imyenda y'ibitare byiza no kuvuga yari yahisemo amabara abiri gusa ibitare byiza n'umweru blanche irabagirana nibyo yambaraga none umuhengeri ni umutuku yambaraga rouge et blanche niyo mabara yambaraga icya kabiri yari yaradamaraye cyo ni kimenyetso cye cya kabiri yari yaradamaraye no kuvuga nta kintu yitagaho yari umuntu nyine wadamaraye cya gatatu yari afite imbwa urumva yarakize ntabwo ushobora kutunga imbwa ukennye yarakize kuko umukene ntiyakwiteza imbwa kuko imbwa irya inyama nubwo yaziburiye arya amagufa ariko niho ntiwayabona imbwa yari iri aho ngaho ikindi yari afite famiye buriya buri muntu afite umuryango nawe abakomeye yari afite abavandimwe bibiri tubwira ngo bari batanu karangije rero kintu cyantangaje bibiri bivuga ngo Lazaro ngo buke yarafa Lazaro we birumvikana ibisebe nyine n'indwara n'ubukene gupfa kwa Lazaro birumvikana nyamutunzi ngo nawe agira ate kahore urawo yazizikize kandi ibintu byose biraho no kuvuga ngo imyenda wambara n'ubutunzi nimo n'amafaranga ufite nibyakubuza kugira gute gupfa urumva Lazaro arapfuye cyakora ni wapfuye mbere urumva arabazapfa mbere nawe zabakurikira arangije nawe arapfa murebe rero ukuntu Yesu yashatse kwerekana ko nyuma y'ubu buzima hari iki hari ubundi buzima ngo Lazaro agera ahantu aruhukira ahantu heza mu gituza cyande cya Aburahamu ngo none nyamutunzi nawe ngo ajya ahantu habi ababarizwa hari umuriro uri mu mubabaza cyane ngo kugeza aho ngo yubuye ngo abona Lazaro wa wundi yasuzuguraga wa wundi yabonaga ntacyo amaze aramubona none ngo yiginga sogokuru Aburahamu ngo Lazaro ngo arebe ukuntu yamutuzi ngo nibura tonyanze utuzi ku isonga ry'urutoki kano kano nibura utuzi tugwe kwa nyamutunzi kuko arimo ababara cyane none sogokuru aramubwira ati ntabwo ibyo byashoboka wabonye ibyiza ukiriho wibagirwa gutegura ko uzapfa none rero Lazaro yarababaye ariko agategura we azajya wowe rero ntabwo byakunda ibyo usabye ikindi ntiwanadusura kuko harimo umworera ugabanya abantu batuyeho n'abatuye ahangaha kugira ngo badasurana ugeze aha haguma iteka n'ugeze iyo haguma iteka yababa we Lazaro koko agiye kubaho neza arababara cyane arangije aravuga ati noneho rero niba bitashoboka noneho mwoherezi mfite abavandimwe batanu bari bameze nkanjye badamaraye umwohereze abinginge ntibazaze nk'aho ndi siko bimeze ibyanditswe bivuga aramubwira ngo ntibyashoboka ngo ahubwo bafite Mose n'ibiki bagire bate oya nyamutunze akomeza avuga ati oya umuntu nazuka wenda bakwemera ariko se nibyo umuntu yazuka bakemera ko Yesu yazutse baremeye bose uwagize umuntu uzuka wasengeraga nka kuri sheri agahita azagahagarara ahangaha mwakwemera ahubwo mwakwiruka nka mutu muzima uwazutse suruta Yesu nindi ahubwo dufite Mose tukagira n'abahanuzi haleluya umvira ijambo ry'Imana umvira n'abayobozi bawe witegereza abazutse nyamutunzi yashatse umunota umwe wo kuza ku isi ngo yihane agera ate kambabwira abantu bakoresheje igihe neza mpere kuri mushuti wanyu Enoki ndamukunda cyane Enoki ndamukunda hari igitabo nasomye kiravuga ngo umutima wa Enoki wari warahoberanye n'uw'Imana ye duw'Imana icyubahiro
ubutima we wari warahoberanye nukuvuga ngo uko Imana irimitekereza Pawulo niwe wabwiye abikorera ati ntimuturebe gutya aho twebwe dufite gutekereza kwa Yesu nukuvuga ngo umutima w'Enoki wari waraciwe mu bitekerezo kugenda gukora agakora ibyimana ishaka none y'imyaka iba 300 na 60 n'itanu birashoboka gukiranuka haleluya none imana kubera bahoberanye umusumwe yatembereye arimo inzira z'ikisiyoni arisa arimo gusa aciye imana iramukunda cyane iramubwira iti utaha uyu munsi turabana kibaba we murebe umuntu nk'uku mwaje nuko nyine bitari bukundi mugahita twigira mu ijuru murabishaka oya ntaho ntago byakunda urabwiye urashaka kujya mu ijuru ati ndabishaka ariko sinonaha pasite ntubizana ibintu bya nonaha ubwo yari umusore twiganaga ati buretse pasite tiburetse mbanze nshaka umugore none ejo bundi ashaka umugore nibuka cya kibazo ubuse noneho ko wamubonye mbwire Yesu azi guhura wa pasite nk'ubu uramenye banza byari buretse numvise bavuga ko ijuru ari kure ngo na Aburahamu ntaragerayo ndihukazwa n'iki buretse ejo bundi arabyara ntaro ko wabonye umwana se noneho tujye mu ijuru buretse mba abanza kure mbona umwuzukuru uzi ukuntu shaka ubuka bw'umwana wanjye ngahore uyu muntu azakeyo ryari ejo bundi ndese urumva icyo byo ntibiranaba urumva sinakongera kubaza kereka nabo n'ubukwe bw'umwuzukuru we urumva nikera nihagera wenda nanjye nyiriho nzabaza ariko Imana iramukunda Enoki muvuge amena umutima we irawukunda cyane hanyuma Imana iravuga iti ndakuzamura wowe ntuzanapfa ahubwo tugiye kubana Enoki araguruka yari yagiye mureba azamuka we haleluya tuzajya mu ijuru abera rero dukomere Yesu amashishuru rirahari haleluya Enoki yakoresheje igihe cyo gute neza umugabo wa kabiri ndamukunda cyane yitwa Samweli Bibiliya iratubwira mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cy'12 Samweli yakoresheje inama yari umuhanuzi akaba umutambyi urumva yari akomeye hanyuma akoresha inama abayisiraheli bose bayizamo arangije arababwira ati ndashaka umuntu ufiteho ikibazo atera agatoki umuntu naba narambuye indogobeshyi umuntu naba ndi mideni mfitanye ikibazo nawe azamura agatoki umuntu waba abona yuko ntari umuntu w'imana nazamura agatoki abayisiraheli bose baraho baramureba mu maso baramwitegereza baburi kose ayiwe muratekereza abaririmbyi murumva icyo kintu murumva icyo kintu ngo kubera ko ngiye kubivuga haleluya uhereye idani ukageza hehe mwasomye ibyanditswe uhereye idani ukageza i Berisheba uvuye mu majyepfo ukajya hehe abayisiraheli bose bangahe bari bazi ko Samweli byageze bite yarundutse yarwabiyemo byarangiye nta muntu n'umwe umushidikanya
kwirukanyaho nta muntu n'umwe utazi ko ari umwizerwa kandi imvugo niyo ngiro uko ateye umuntu wera w'Imana yakoresheje igihe neza tuvuge amen hari n'abantu baza ku igihe cyabo usanga kidodadoze kuwa mbere ni mwiza kuwa kabiri yabivanze kuwa gatatu ni sawa kuwa kane yibye telefone kuwa gatanu ya repese kuwa gatandatu afite kamere ku cyumweru yambaye neza kuwa mbere yatanze ruswa kuwa kabiri aje muri repetisiyo arabaye no mwiteraniro yuzuye n'umwuka avuze no kundimi kuwa gatatu ayisasomana akayita sati pastor uziko mbikoze nuko se cyo kabyarawe tindaguye oh kwesho se wari urimo uzura umwuka sinzi ukuntu nkitswe ndakitswe pastor urumva ubusima budodadoze nibwo turi kubamo muri iyi minsi none ni sawa ejo byageze gute byanze none wararikiye biranze icyo bundi rwose icyo bundi ahangaha umuntu rwose utabikekaho utakeka rwose yafatanywe telefone ayibye kandi rwose ayambaye neza avuga neza umusuhuza Yesu ashimwe ati umwami wacu ashimwe ahabwe icyubahiro ari kongo mu mwami wacu abantu rero biba bagira karimi keza ku buryo rusha kumenya ko yakwiba oh ugurumva wari umubajije ijambo rimwe bisaba ngo vuga irindi rimwe gusa Yesu ashimwe si ugusubiza ngo ukira ariko wagahita avuga umwami wacu ahimbazwe ari kongo iteka ryose ni umwami w'abami ibyo byose ni iby'iki ko yari kuvuga rimwe ibyo bindire none aje mu iteraniro rero mugenzi we amwiba telefone ayihisha mu bitenge hasi noneho wa wundi arayibura yibuze ati telefone we ndayibuze noneho za umuntu umwe batari ko mpamagarira telefone rwose ndayibuze noneho wa wundi wayibye kandi avuga atari kuwo umuntu rwose uyibye ubu yayitanze vuba tukikomereza umurimo w'Imana kandi ari we wimuseka nawe hari igihe ujya utanga igitekerezo kandi ari wowe bireba noneho bunguka igitekerezo bamaze ngo urimo sonori bati tirasona rwose bahita bayihamagara yewe we bazayihamagara isone izasonera he rero izasonera aho wayibye yicaye irasona isoniye aburukwa yizimya iravuga cyane munsi mu byo iravuga babwira rero wa muntu bati mwumva hisoneye bajya kuyifata rero ahita avuga ngo nabakinishaga nabakinishaga umva nuko bakina bakina gutyo Samweli yari yarameze ate bene data yari yararuhundukiye mu buhanuzi bw'Uwiteka duha Imana icyubahiro babyumva neza haleluya Kiye kubabwira undi mugabo nkunda cyane wakoresheje igihe neza uwo mugabo bamwita Danieli yakoraga mu nzego z'ubutegetsi yakoraga ahantu hakomeye yakoranaga n'abantu kandi bakomeye ariko Danieli mu byanditswe biratubwira muri Danieli igice cyawo cya gatandatu igihe bari bamugambaniye kugira ngo adasenga Imana ibyo nabyo ntago yabyemeye bari bashatse ikosa murebe ubundi bashatse ikosa ikosa bararibonye bararibura bashaka igicumuro bagenda burira barakibura bashaka icyaha barabura ubwo urumva babuze icyaha barangije bati dushake basi igicumuro kirabura noneho dushake ikosa naryo rigira gute bati n'ahandi twamufatira keretse he torero ry'Imana keretse he bakozi b'Imana keretse mu bintu bigendanye n'amategeko y'Imana yihebeye aho ubundi ntashobora gusiba inama ntashobora kubeshya ntashobora kutukana Danieli we umva tubuze ikosa ariko Imana idufashe natwe bajye baturaho amakosa hayiwe mwabyemera torero bararishaka ikosa rirabura kubera igihe yagikoresheje neza baririmbye neza rivuga ngo twigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima imeze ite y'ubwenge Danieli nshaka kubabwira Dawidi
byakozwe n'intumwa biravuga 13:36 ngo Dawidi amaze gukora ibyo Imana yashatse mu gihe cye arasinzira arabora sanga basogukuruza ndikuhanura muri iteraniro kugira ngo Imana buri wese muhe gukora ibyiza mu gihe cye iki ni igihe cyawe wowe uriho hari igihe kindi kizaba wowe utakiriho hari igihe ushaka kwifuza gukora kwabura umwanya wo gukora kuko igihe cyawe cyashize ugashaka kuza muri kodare bikakunanira kubera igihe cyawe gifushije ubusa ugashaka kutanga icyacumi bikanga kuko wagombaga kugitanga utagitanze hari umugabo wabirukanye ku kazi arangije aza gusenga umwuka amubaza ati watangaga icyacumi ntabwo nagitangaga ariko nisubirayo nimusengere nkagasubiraho torero ry'Imana nkaba nzongera kurya n'icumi musengere igihe yari agafite ntabwo yatanze icyacumi igihe akavuyeho yibutse ko nagasubiraho azatanga iki ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu aba yageze ahantu akifuza gusubira aho hantu ariko akabura uko asubira kuko atitwaye neza ubu nabikoreraga iki iyo mbimenya nyisezerano rishya mbabwira abandi babiri ndashaka kubabwira mubyeyi abafite ikaramu mwandike Luka igice cya 2:36 ubwo nkivuga gutyo abakunda bibiliya bamenye uwo ari we muntu ngiye kubabwira ni bande bamumenye mwamumenye umuntu ngiye kuvuga rubonobono mwamumenye ninde korari yakini mwamumenye ninde ni Hana hari Hana kabana Hana ana wo kwande mure mucyanditswe mufata ibyanditswe mubyige mubimenye ana mwene Fanueli wo mu muryango wande wa Sheri yabanye n'umugabo w'imyaka ingahe irindwi arangije amara imyaka 80 ningahe nine ari umupfakazi arangwa n'ibintu bitatu icya mbere kuramya Imana icya kabiri kwiyiriza ubusa icya gatatu gusenga ku manywa na nijoro mva umupfakazi wamenye gukoresha igihe cye neza bivuga ati umugabo arapfuye ngiye kubihimisha rero nanjye kuramya Imana nshaka kubatandukanyiriza gusenga no kuramya Imana abantu benshi bajya basenga ariko ugasanga ntabwo bigeze baramya Imana ko batari kuyu imikorere ye imisengere y'imeze ite hari uwo duheruka kumva arimo asenga abwira Imana ati Imana bikore vuba nutabikora ndiyahura bikose ibi ni biki koko Mana nkuru yavuze ngo iki Mana undi ngo Mana bikore nutabikora bibiliya iratagaciro mu maso yanjye bibiliya iratagaciro se byo ni imisengere ni bitutsi rwaserera ubwo uri mu biki ariko Imana yumva amasengesho y'umuntu uramenya tuvuge amen tuvuge amen umuntu uramenya Imana nta byifuza abafite mu masengesho abafite amashimwe mu masengesho uraramenya ugatangira Mana yo mu ijuru izina ryawe rihabwe icyubahiro utangiye kuramya Imana yakumva uvuze ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro Imana igatekereza iti amen uri kumva mu kuramya ubugendana n'Imana none ugatangira uti Imana iri hejuru ya byose none Imana ikabona ko kiri hejuru ya bingahe ugahita utangira uti Imana ndagushimira kuri Imana yera
Oh, imani gaitire baka mabara yayo igasanga imezite irera itiyo ti yarabimenye ko nera iti amena ugatangira uti mana ndagukunda ugoswe na mashimwe y'abayisraheli none nanje nshyize amashimwe ku ntebe yawe imani ti amena ndagushimira mana kugoswe n'urukundo muri wowe nta kugira nabi kurimo imani gaitireba urukundo ukuntu ruyigose haleluya none ugakomeza ukayiramenya ubwo buzima bwo kugiramenya ni wa havamo n'ibisubizo by'ibibazo utavuze kuko imana ikwemerera umugisha urangije kuyirama kandi mu mugisha w'imana nta na kimwe kiburamo kuko imana amashyira bikwiye haleluya imana ishimwe yaramyaga imana igihe cye aka senga yirishe hari umuntu mureka kubaza n'uheruka kwiyiriza ubusa muri iki gihe muri gusenga kugira ngo imana ibigishe gukora ntago mushobora gushyikira umubano wimbitse n'imana mutiyiriza ubusa hari umuheruka kubaza ni wiyiriza uheruka kwiyiriza ubusa ryari hari kera turi mu masengesho hano arambira ngo kwiyiriza ubusa muri 68 kandi twari mu mwaka 2000 ubwo yaramaze imyaka 40 atiyiriza none se ko mbona uhora usenga ntujya wiyiriza ati oya ati kandi n'uwo munsi nasenze rero mwarimu nari mwarimu icyo gihe aturagira ngo umunsi umwe bwo narawurangije ati nijoro narariye ubwo mu buzima bwe ntajya yiyiriza mu by'ukuri hana yiyirindaga ubusa ku manywa ryari na nijoro ubundi agasenga udasiba imyaka ye 84 yayikoresheje neza icyavuyemo ni igiki yabonye ihishurirwa ku buzima bwa Yesu undi ngiye kubabwira ni mushuti wanjye yitwa Paulo ibyanditswe biravuga ngo iki muri rwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Timoteyo igice cya 4:6 yaravuze ngo narwanye intambara imeze gute narinze ibyo haleluya ibisigaye ibisigaye niba wararwanye intambara nziza ukarinda ibyo haba hari igisigaye igisigaye ni iki ni ukuba ubiciwe ikamba ry'ubugingo ritangirika ikamba ryo gukiranuka imana izabarwanya intambara nziza niko Paulo yivugiye ati jyewe mu mibereho yanjye mu kazi kanjye intambara nahuye nazo haba Efeso haba Korinto haba Saruriko nzenguruka nzenguruka mvuga narwanya intambara nziza yakoresheje igihe neza arinze ibyo kwizera warabirinze wowe ubu birarinze intambara zawe ni nziza warwaye intambara nziza kibazo gikomeye cyane gikomeye gishobora gutuma turira muri iri teraniro kumva umutima wawe umenetse kuko n'akantu gato wowe utazi kukihanganira ubu abantu basigaye bahora bihanizanya kakwihaniza hari numvise ejo bundi arimo yihaniza mugenzi we ati uramenye uramenye we tamcyukiriza kamere utayibyutsa yari sinziriye we nuyibyutsa ntunzamurira abazimu uramenye no ntubakome barasinziriye ahantu ntubazamure no utabyutsa satani satani raho hafi utayikoma uvuga ngo numukandagira urabukara ntagushaka kumubwira ngo pardon none ngo bibe birarangiye oya ubyukije iki azasanga ibiryo bitarashya ukanguye ariko nk'ubukire cyose umwirira mukora iki kose twibeshyeho amasaha makeya no ndiwe nagomba shaka ibintu ubuse reba ubu umubyukiriza satani ene data turashaka ko imitima yacu ihura n'Imana n'ibyago byaba n'ingorane zaba ukagira ubuzima nk'ubwahana ukaramya Imana haleluya Yesu ashimwe n'umuntu yagukandagira ukamubwira uti sorry
kirenge cyanyu kiri hejuru y'icyanje. Sorry. Rubango ugasa nkaho ubivuga neza. Oh, ariko wowe nkandagirira iki? Oya, mbwira uti sorry. Sorry. Wowe ejo bundi hari umugabo wakubise umugore we, muzi ko kizira nta muntu ugomba gukubitwa, n'umugore ntagomba gukubitwa, n'umwana ntagomba gukubitwa. Ntimugakubite n'abana, mujye mubabwira neza bazajya badakora amakosa. Noneho arangije kumukubita, umugore yarafite umutima wahuye n'uw'Imana. Umugore aramubwira ati sheri, mumaze kunkubita buriya ntabwo mwaba mwababaye ngo nzane amazi mbakande ku ntoki? Ndashaka igihe mwankubitaga buriya ntimwababaye ngo nze kubakanda? Ari wowe wabikora? Nawe jya uvuga ibintu bivugika, ariko ibyo biravugika torero ry'Imana, kuko dufite umwuka wera. Uwo mwanya umugore akivuga iryo jambo, umugabo yayisarira. Ereka iyo twihanganye tuzana abantu kuri Yesu. Yayisarira aravuga ati madame, kuko ubu unkande intoki ari njye ngukubise, uhereye none sinzongera kugukubita. Duha Imana amashyi ababyumva neza. Uhereye none ntabwo nzongera. Iyo twihanganye intambara zirarangira, iyo dukomeje kwirwana we intambara zirakomeza, ariko twicishe mashye twiyoroshye niba dushaka gukorana n'Imana. Tuvuge amen. Muranyumva torero ry'Imana? Undi mugore yari yaramenyereye gukubitwa buri mugoroba, ariko abagabo bakubita abagore rwose. Nuko bamwege mutarimwo kuko mwemukishijwe. Uwo munsi rero umugabo yibagirwa kumukubita, aribagirwa. Umugore aramwibutsa kimutware ko mutankubise. None waza kunkubita nkangutse, ko izo mu bitotsi ntazihanganira? Mwankubise tukajya kuryama. Umugabo ahita meneka arahonga ati ye baba we, kugezaho unyibutsa kugukubita? Aramubaza atari kubundi usengera hehe? Nyine arahamubwira aho nsengera sheri, ukabanza ugasubiramo neza, ugasubiza umutware. Akamusubiza neza, arahamubwira ninde se ukwigisha? Arabimubwira none wanjyanayo nanjye ngasenga ko numva utazongera gukubitwa. Haleluya. Ahita amujyana iryo joro, amujyana kwa pasiteri umufashuza ubwenge. Aramubwira ati none ko mudusuye se mudutunguye? Pasiteri ati karibu. Abwira madamu ati uyu ni umutware wawe se? Ati uyu ni umutware wanjye. Mubanye mute se? Pasiteri, umutware wanjye aranyubaha, urabona tuje no gusenga kugusura. Ntabwo kuvuga ngo wajya nkubita. None ati wenda ibyo kukunkubita aze kugira ate kubyivugira? Mutware, hanyuma namwe muraho se? Ye pasiteri turaho, ariko njye rwose unyemereye nagushimira uyu mufasha wanjye. Namugushimira rwose pasiteri, mwigishije neza, uyu mufasha rwose yambereye mwiza. None uyu munsi niyemeje kwihana, ahasengera nanjye nkahasengera. Pasiteri mwansengera nkihana? Pasiteri ati ni karibu, atura ibyaha ngo usengere. Aramusengera, bataha bafatanya agatoki. Haleluya, amahoro yuzuye mu mutima. Noneho nimwihangana, Imana izabarangiriza ibibazo. Nushaka kwirwanirira intambara zizakomeza. Iyoroshye torero ry'Imana, iyoroshye muntu w'Imana. Amen. Umuntu wakoresheje igihe cye neza ninde nsoresheho? Ni Yesu. Yesu yakoresheje igihe cye neza, mumuhe icyubahiro gikwiriye umwami wacu. Haleluya. Ni nayo mpamvu yavuze ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwagize ate.
hakiri nta numunota numwe wigeze upfana ubusa. Yesu yarazi gukoresha igihe cye. Kambabwira umurongo mwandika muri Yohana igice cya gatanu umurongo wa 17 haranditse ngo nkwiriye gukora Data arakora kugeza n'ubu nanjye. Data arakora kugeza ryari? Reka mbabaza aka kabazo, muri kubona Data arimo akora mu rugo iwawe? Data ari gukora ahangaha kuri paruwasi hano kuri uyu mudugudu? Data ari gukora? Murabona Data ari gukora muri iki giterane? Ese mu kanya no muri konseri abaririmbyi bateguye Data akora mu rugo iwawe muri uyu mwaka? Data yarakoze? Abana bawe bariho neza? Data yarabagaburiye? Data yarabambitse? Mbese ku kazi biracyakunda? Data arakora we. Haleluya! Kugeza ryari? N'ubu tuvugana kuri iyi tariki, kuri iyi saha, Data ari gukora. Ikibazo aho kinini kuri wowe, mbese nawe uri gukora? Data arakora kugeza n'ubu nanjye? Uwo ni Yesu. Unarese nawe uri gukora? Ko Data arimo akora, wowe uri gukora se? Imana ishaka ngo ibyo yaduhaye natwe tuyikorere. Pawulo ati ubwo dukorana nayo turabinginga ngo mudahererwe ubuntu bw'Imana kubupfusha. Nsoza mbabwira aho gukorera. Aho gukorera ni muri Kristo Yesu. Pawulo yabwiye Abaroma arababwira ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu ntateka. Haleluya! Ikibanza tere aho umukristo agomba gukorera ni muri Kristo Yesu. Kiranuka, weswe, ibyo ukora byose ubikore uri muri Kristo. Ibyo ukora byose ubikore ukijijwe umwifato. Ndababwira ibintu bibiri gusa. Ikishoboza umuntu gukora ni uko agomba kuba yararuhutse. Hari igihe duha abana akazi kandi bakiboshye, bakirushye. Yesu yaravuze muri Matayo 11:28 aravuga ngo mwese abarushye n'abagize bate muze musange mwemere kuba abagaragu banjye. Icya mbere ni ukubanza ukaruhuka. Mureke Yesu aturuhure. Abarushye n'abaremerewe musange Yesu abaruhure. Nimurangiza mwemere kuba abagaragu, ubundi mukore kuko kumukora ntabwo bigoye n'umutwaro we ntabwo. Icya kabiri rero ni ukudacogora. Pawulo abwira Abaroma 2:7 arababwira ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora. Imana yo mu ijuru izabitura ubugingo buhoraho. Yewe muntu wahamagawe, ndagusengera kugira ngo ukore udacogora. Nubwo ibyakunaniza byaboneka wicika intege, komeza urugendo ntituragerayo. Tuvuge amena. Ntimucogore. Haleluya! Ntimucogore. Mu gusoza ndavuga ngo iki rero? Ndavuga ngo agaciro k'igihe cyawe ni wowe ugomba kugashyiraho. Nubirangaraho biragupfana. Menya ko igihe gihenze ugikoreshe neza kandi ntucogore mu byo ukora. Ikindi ubanzure kuri gukorera muri Kristo, umenye kukijijwe neza, kuko Yesaya yarahanuye aravuga ngo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Nagira ngo muhaguruke dusenge. Imana ndashoje. Sengera igihe ufite, sengera igihe cyawe, sengera igihe ufite. Imana ikwigisha ukuntu wagikoresha neza. Nakubwiye abakoresheje igihe nabi, isomo wakuyemo ni irihe? Wirinde kuba nk'abariya. Nakubwiye umuntu washatse umunota umwe kuba ku isi akawubura. Nkubwiye n'abakoresheje igihe cyabo neza. Fatira urugero kuri Enoki, fatira urugero kuri Samweli, fatira urugero kuri Daniyeli, fatira urugero kuri Yesu mudamu mukobwa, fatira urugero kuri Hana mukozi w'Imana, mupastori umuyobozi, fatira urugero kuri Pawulo. Turwane intambara nziza, tegereze ikambare ry'ubugingo. Imana izaha abakiranutse. Imana iguha umugisha. Humiriza dusenga Imana. Iki ni igihe cyo gusenga. Igihe cyawe cyose wakoze, ibyo wakoze nabi bisabira Imana imbabazi, ibyo wakoze neza usaba Imana kudacogora. Aho utaratangira gukora ibyo Imana guhishuriye muri iki giterane, uhakura imbaraga zo gukora ibyo Imana ishaka. Mbaze muri iri teraniro twese duhumirije, buri wese ari kwirwanaho, mbese haba hari umuntu utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza ari ubwa mbere, yaba arimo
twamusengera haba hari umuntu waguye udaheruka igaburo ryera wavuye mu rusengero kubw'ibyaha wakoze wenda warasambanye warishyingi wakoze ibyangwa n'itorero ubaye urimo nawe wagaruka mu itorero abakozi b'Imana bakakwakira aba bantu babiri mpamagaye babaye barimo ni muzamuri ikiganza tubasengere kubw'imbabazi z'Imana ndabona babiri niba haba n'uwa gatatu nawe twamusengera batatu bane barabonetse babagabo bakuze bazi kwihanikira icyo mbonye n'uwa gatandatu nagira ngo mpamagara abashumba muze dusengereza intama sabe protocole mu batambutse mwene data uzamuye ikiganza tambuka uze tugusengere Imana ishimwe cyane babateguriye hariya ni mu bayobore rero aba bantu babihana mubereka abantu bapfukama mufata akaboko rwose umugeraho bapfukama mwe service nziza ku munsi wa mbere ntabwo azacika intege mutange service nziza ngwino tugusengere nawe ntabwo turirimba ahubwo Imana ni kwemeza ibyaha maze kwemeza no kubyihana Imana ibaho umugisha ndakurindire mushiki wanje nguyu ndaraje mufate nguriya diako mujyane nguriya nguwo Imana iguhereza umugisha mubwire neza umubwire utugeze neza kwihana saba abashumba babarambureho ibiganza maze dusenga Imana mwami Imana yacu turagushimiye ijambo ryawe rizima turagushimiye umwuka wera uri mu itorero turagushimiye yuko igihe waduhaye ari impano ikomeye cyane igihe dufite n'igishoro igishoro gikomeye cyane gishobora guhombera umuntu cyangwa kikamwungukira ndashaka ngo umuntu wese uri muri iri teraniro umwuka wera amwemeza agaciro k'igihe igihe umuntu yagikoresheje nabi ashobora kwishyuza impamvu hari ibintu yakoze nabi abanyabyaha bishyuza impamvu bahanwe abafunzwe bakicuza impamvu bafunzwe bakibaza impamvu bati ibi bintu twakoze tutabikora ubu natwe tuba tubayeho neza nanjye ndasengera iri teraniro kugira ngo aba bantu bose mwami aba bantu wireme uduhayigiye nk'ubuntu uduhayigiye nk'impano unyemereye buri wese uraha agikoreshe neza abakristo bakumenye bakoresha igihe neza abashyitsi basuye iri torero tumenye gukoresha igihe cyacu neza turinde ibyo badusezeranije ijambo ry'ubugingo ribe rigwiriye muri twebwe twirukanye imyuka mibi n'uburangare bw'abadayimoni bajya bateza abantu bakica umwanya wabo bagakora ibintu batazahemberwa uwo mwanya turasenze mwami kugira ngo igihe cyacu cyatakaye iki gihe dushigaje buri wese imyaka ashigaje yo kubaho iba imyaka yo kukwiha muri ibyo yavuze ngo genduwe nawe n'uwa anje tukwihe burundu tugukorere tutareba inyuma tutazaba kabarore nkuriye mugore twavuze mu karoti ahubwo tutumbire imbere dukomeze urugendo ndagushimiye dusenge bemeye kwihana muri iki giterane bemeye kukwakira turabasabira imbabazi zawe turabasabira kozwa n'amaraso ya Yesu turabasenge tubakureho imyuka mibi n'abadayimoni igitugu satana batwaza uyu mwanya turabasengeye kugira ngo buzure umwuka wera bahagurukane ijwi ribabwira ngo nimukongere gukora ibyaha bahagurukane ijwi ribabwira ngo mwasanze Imana y'urukundo ndagushimiye kubababariye ndagushimiye kubw'imbabazi uduhaye n'imbaraga icyubahiro kibi cyawe dusabye Imana ikomeye mu izina rya Yesu amina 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 Thank you.
Amen.